byadusabye gukora urugendo rw'amasaha agera kuri atatu mu modoka kugira ngo tube tuvuye I Kigali tugeze ahitwa ku Mugina mu yahoze ari komine Mukarange prefegitura ya Byumba ubu ni mu murenge wa Mukarange mu karere ka Gicumbi aha niho kwivuko rya Kabuga Felicien ukurikiranywe ibyaha birimo kuba umuterankunga ukomeye witegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane Kabuga watawe muri yombi kuwa cumi na gatandatu Gicurasi 2020 ntabwo urubanza rwe ruratangira kuburanishwa mu mizi ahubwo afungiye irahe mu Buholandi Kabuga a été arrêté tôt ce matin il est considéré comme le financier du génocide mené au Rwanda contre les Tutsis The most wanted man in Rwanda and suspected genocide mastermind Felicien Kabuga has been arrested Felicien Kabuga The man accused of financing the militias that massacred 800,000 people in 100 days during the Rwandan genocide. Felicien Kabuga, um dos fugitivos mais procurados pelo genocídio do ano de 1994 em Ruanda, foi preso neste sábado em Paris. Felicien Kabuga, whichever way we look at it, is not a household name, but for criminal prosecutors all over the world, this is about as big a catch as you could ask for, isn't it? Tell us more about him. Uyu mugabo wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatanu yabaye ikimenya bose abikesha ubucuruzi n'ubushabitsi yatangiye mu bugimbi bwe ku Mugina bivugwa ko yacuruje imiti y'inka impu ikawa ndetse n'imyenda ya caguwa u Rwanda wari rufite ibikorwa bicuruzwa ntaho byari bishya nuko Kabuga akajya kazi kabare agafata munyu akawuzana akagurisha abatunzi b'inka cyangwa abateka ibiryo aza kujya ahantu hitwa irushake yubakaho ka butike hamwe n'abandi tumaze kuhagabana kugira ngo tuhashyire isoko nuko barishyiraho bakamuka butike kimwe n'abandi iwaka butike kukagomba kugenda kazamuka cyane kihuta nk'amahirwe nawe urabyumva arangije umwami Rudahigwa aza kwirukana abahindi mu Rwanda abitwaga abahindi b'abacuruzi b'abazungu uwo Kabuga we yarimutse aza gutura I Kigali acuruzamo ariko ahantu hari amaze kwimuka abahinde abahinde nibo bari muri Kigali nibo bari bahari nibo bacuruzaga gusa ubwo rero abanyarwanda hirya no hino abari bafite amikoro baje baje I Kigali kujya gusimbura aho abahinde ibyo bakoraga barabikora nayo mpamvu yageze amafaranga menshi nta wundi buryo yayabonye uyu mugabo yari inkoramutima y'umuryango wa Habyarimana Juvenal wari uyoboye leta yateguye ikanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi ku bana bya hafi bifite imizi mu kuba bombi bari barashyingiranye ni ukuvuga ko bari ba mwana Kabuga kandi yari umunyamigabane ndetse n'umuyobozi wa komite nyobozi wa radio na televiziyo RTLM ari nawe yahamagariraga abahutu kwica abatutsi ku gasozi ka Mugina aho Kabuga yakuriye hagaragara inyubako y'igorofa bivugwa ko yubatswe na Kabuga afatanyije na murumuna we Nsanzumuhire uretse iyi gorofa n'izindi nzu zirimo izubakiwe ababyeyi ba Kabuga nabandi wo muryango we hari inzu ya Kabuga bwite yabanagamo n'umuryango we aho mu muryango we barimo Katabarwa Marte uvuga ko ari umuvandimwe wa hafi cyane wa Kabuga cyane ko bahuje sekuru avuga ko muri urwo rwo ariho Habyarimana yajyaga aza gusura ba mwana we Kabuga Katabarwa kandi avuga ko Habyarimana yakundaga gusura Kabuga mu masaha y'umugoroba bagasangira icyo kunywa iyi nzu yubatse mu mudugudu wa Nyange akagari ka Gatenga mu murenge wa Mukarange ni inzu bivugwa ko yubatswe mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi ariko kuri ubu nta muntu uyibamo ifite umuzamu uyirarira iyo winjiyemo imbere ubona ifite ibyumba cumi na bibiri ukigera hari mu ruganiriro ubona imitako yashushanyijwe ku nkuta hejuru mu gisenge harasenyutse ni inzu nini cyane kuko ibyumba byayo kuyizenguruka ushobora gushiduka usubiye inyuma mu cyo watangiriyemo bigaragara ko nubwo yubatswe kera yashyizwemo ibikorwa bigezweho iki gihe nko kuba hari mu bwogero n'ubwiherero usohotse hanze ubona bingaro bivugwa ko ariho Kabuga yasangiraga ikirahure cya byeri na ba mwana we Habyarimana ahari ubusitani ni naho hubatsemo iyo bingaro
ubu hahinze ibigori ariko ibisigisigi by'inzira zari zubatsemo biracyagaragara. Hafi yayo hari parikingi, inzu yabagamo abakozi ndetse n'igikoni. Inyuma y'inzu nini hari indi nto yabagamo imashini itanga amashanyarazi.